Imbere cyane iyi jini kinki wallahi. Kubona itemo. Man, ni ukwitamo ji mu bice. Kamuzi. Shaka ndi kumva ibintu bitaryoha. Petit yangu, mva mwa, uranyumvira ji? Zembe mwana, umuntu amaze Nta kintu ukumva? Ntacyo. Wewe humiriza gatoya ga ji. Are you sure, Emmanuel? Humiriza. Ubiriza. Karaga intoki gutya. Karaga intoki, nta kintu uri kubona? Uretse kamuzinzi. Mabusiye kwa ko ndi kubona twakundanye. Man, yabaye ji. Tanagisomye man. Zadanje. None reka ngutemo n'ingofero wa kintu. Urumva ongera igisomesha wa kintu. Siko mbisemba Tupac Shakur, Beyonce. Ewa. Wanjye. Ongera usome icyana. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Ewa, ewa, hano ni neza kabisa. Bwa bintu we mumanze mutambaza widi wa kintu. Tambaza. Hanyuma ji. Ariko ji maze kuba ji y'umugabo aho ni fresh. Ndongera witemo wa kintu. Ko ndi gushya bro. Wallahi. Akana aba ari fresh wa kintu. Man, utangiye kuba umugabo. Hanyuma rero Aho ngaho utangiye kugwamo fresh. Ntuzirengejeho na kino gikepe ni wa ni. Kira ji. Utangiye kwiyumva ufite se wa kintu. Ewa, hano ni neza kabisa. Kari gukora wa kintu. Umva ji. Ye. Shamani. Kamuzi. Yo. Kanjye kugura imigati ya Vienna uko. Nibyo, G. Umva nyine. Tugihuze mu kana. Uretse gatoya shaho, uretse gato ji. Man, ntabwo Uzi yuko wa kintu uyu muntu aguteye imyotsi ngo umucitse cya kintu ntabwo byashoboka we kamano ayo. Shamani. Umutigezemo bimbwira mbere mu. Uzi yuko umuntu akorera ubusa we. Mva petit yangu. Eh. Ino bori iba yarambutse inyanja zirindwi. Uzahana Ugomba ituruka we. kwishyura, nta bintu by'ubuntu biba biri hano ji. Uzahana ibori ituruka Venzi wa man, Venzi ngo muri kuntambaza mu nk'amajege ariko urabizi. Tugihuze mu kanya kanze nta. Uretse Are you gato, sure, Emmanuel? uretse. Shaka n'uburyo usigira n'umuntu wa kintu Sibyo, G. Ariko mwe muri Ese yavuze ngo agiye kugura ngo imigati ngo yakamanayo ji. Yagavura aho se wa kintu agasiga. Gavura aho bantu. Nyine kanze mitekerereze. Kamwe wa kintu. Kanze mitekerereze. Ugiye hese kandi? Bro, ibitekerezo uri kugenda mwana ntabwo akamanayo hano wallahi. Ariko urabizi. Yahise bena nicyo ryazarimbaza. Shaka uburyo utama umuntu ngagaye. Verema icyatanu wallahi. Mwende petit. Oya, nabatamuru nuza manu urunyeshuri mani. Ebane kabisa. Ndabatamo uri iki? urunyeshuri ruri kuri Ahubwo si computer. ji, wagenda ukamubwira ko wayataye ji, tukitamo iyindi. Umva bro, umva bro, kabe kamanze kandaje. Kandaje. Nta kibazo ji. Gusa n'ubundi yino nkende nyijyanye hera. Ntapfa avuga ko ahantu ndi kumva ari neza, ntapfa ngende narizembera irantwara iki. Wayasubizayo tukajya kuyanywa izindi widira. Umva baji. Yo. Muzungu rundi turutemo kabisa. Ino ndi kumva hano hantu ari bye. Wa kintu we. Zani yo nkende wa kintu umuntu atamba. Ino nkende nayo se, ino nkende nayo ndayibatamo wallahi. Kabisa. Eh. Simushona se kubaha ikintu cy'igisaza ji. Umva waji waji. Yego. Twe turabikurikirana ba bro. Man, noneho reka mwereke n'ejo uzagaruke tugutema. Yazana man, muzane man. Enda gutamurira. Muzane nyifunguro. None haba hari indi mwana ushaka umuntu utama wa kintu. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Assalamu alaikum wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.